Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubageza amakuru akabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Kamonyi bamwe mu basore b'inzorerezi bafashwe bari gutema ishyamba rya leta riherereye mu murenge wa Rugarika. Naho mu karere ka Kicukiro umuturage haratabaza asaba ko yafashwa akarenganurwa agasubizwa ubutaka bwe inyuma yaho uwavuga ko akomengo yaje kubaka mu mbuga ye akaba atagifite ahasohokera. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko imvura idasanzwe yaguye mu murwa mukuru wa Philippines Manila yatumye abantu barenga 1000 bigera kuri 14 bahungishwa. Naho Ubushinwa bwashyiriweho ibihano habanyamerika ndetse n'imiryango ikomoka muri iki gihugu hakaba ari igikorwa cyafashwe nko kwihimura kuko Amerika nayo iherutse gufatira igihano abategetsi b'Ubushinwa mu karere ka Hong Kong. Ikaze mukuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Pasi ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi twaye amakuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Makuru twabateguye reka tuyahere mu ntara y'Amajyepfo nyuma yaho inama y'abaminisitiri ishyize tumwe mu turere muri gahunda ya guma mu rugo harimo n'akarere ka Kamonyi. Bamwe mu basore b'inzererezi bafashwe bari gutema ishyamba rya leta riherereye mu murenge wa Rugarika. Eric Nshimiyimana arakomeza n'iyi nkuru ku buryo burambuye. Ni mu murenge wa Rugarika akarere ka Kamonyi nyuma yaho inama y'abaminisitiri ishyize tumwe mu turere gahunda ya guma mu rugo harimo n'akarere ka Kamonyi. Bamwe mu basore b'inzererezi batangiye kwirira mu ishyamba rya leta batangira gutemamo ibiti dore ko atari nabwo bwa mbere bafatiye mu bikorwa by'ubujura nk'ibi ngibi. Ibi bigakorwa barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 nk'uko dusabwa kuba saa 12 twageze mu ngo zacu dore ko bivugwa ko hari n'utubari twa turi gukorera mu ngo nkuko bitangazwa n'abarinze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Barayagiriza ngo ngo ni igisambo. None se ubundi ko kuri igisambo? Oya. Uri iki? Ndi inzererezi. Ni ko bimeze kandi ntabwo ngiye. Guma aho ngaho. Uvuye wasendiye. Urambwiranye barakabanyambuye. Muturisa atatu zuzuye. None se kugera mu rugo se ni sanga? Kugera mu rugo ni saa moya. Hano kwa shoferi ari kwa papa shofi nanywereye nakubwiza ukuri nakubwira ariko nabirenze ni akahe kabari gafunguye kabari gafunguye inzoga hano twayinyweraga twayinywaga mu yantu mu giturage akabari ni akandi mwamwiragamo adushime dushime akora ibiki busanzwe n'umpinyurwa arupimira hehe arupimire mu rugo ntabwo nongeye doroge kuko ngiye mfite ubwenge kontorore zarani ngende sho mu nshinza ngewe ati ikibazo turabonera gutema ibiti mu ishyamba rya leta babitemye mu masaha ya nijoro mu buryo bwo kubyiba bakajya kubigurisha kandi ni ibintu bimaze igihe kinini ku buryo bajyaga bafatwa cyangwa se tukanabashakisha ntibafatwe ariko amakuru tuyafite ni ibintu bamenyereye gukora muri iri shyamba ryarangijwe. Ese ko bigaragara ko muri iyi minsi ko utubari dukomeje gufungwa bikaba bigaragara ko bano basore mwafashe harimo n'abanyoye inzoga kandi bikaba bigaragara ko banasinze hari abantu baba bitwikira cyangwa se batagendera ku mabwiriza ngenderwa bakaba bacuruza inzoga hano muri kano kagari kashe biragaragara kubera kuko urabona amasaha bafatiwemo n'aya ninzoro kandi banasinze nugera hariya munsi y'abishenyi hari ibiti bita amayirongi kuko nta kindi nta wundi bushobozi niko tuzajya tubigenza. Nitwa Hategekimana Gaspari ndi umukuru w'umudugudu wa Kagangayire. Hano mureba turi niho uyu mudugudu utangirira kuzamuka gusubira hano hejuru uwo hakurya n'undi mudugudu duturanye witwa Gatoro. Mu ijoro ryakeye haraye hafatiwe abajura bivuga ko bari bibye ibiti mu ishyamba rya leta ndetse n'abasinzi. Utubari twa dufunze ndetse n'amaduka akaba afungwa hakiri kare. Ni iki cyaba gitera gukomeza kubona ubusinzi hano muri Kagangayire? Kagangayire amabwiriza arubahirizwa nk'uko bisanzwe kandi tukagerageza gukebura abaturage bariho ahariho hose kugira ngo hataba hagira ugwa mu bihano. Ni muri urwo rwego rero ku isaha ya saa yine z'ijoro
zarengagaho iminota mike ya nk'itanu cyangwa icumi ndibaza nubwo ntago narebye ku isaha neza kuko tuba tukorana n'inzego z'umutekano aho ziri hirya no hino mu irondo ry'umwuga inkera gutabara ziri ku isantere twaje kumenya amakuru ko hari abantu bagiye mu ishyamba rya leta bari gutema ibiti aho rero tumaze kumenya ayo makuru muri ayo masaha twagerageje guhuza imbaraga dufata inkera gutabara dufata irondo ry'umwuga tujya gushakisha abantu bari kwangiza ibidukikije batema n'ishyamba rya leta rero aho niho mwaje gusanga ku isantere ya Mugomero bamwe mu bari bari kutema iryo shyamba twabashije kubafata niki mugiye gukora kugira ngo nibuze icyo kibazo cy'ubujura gicikane muri Kagangayi by'umwihariko ku ishyamba rya leta tugira abasore urutonde rugera ku basore icumi bakunda kujya kwibamo ibiti tugerageza kubakosora twagerageje gukoresha inzego z'umutekano babashyira muri transit center ngo bigishwe ariko harimo bamwe na n'ubu kugeza kuri isaha batari bakosoka yemwe mwabafashe ninjoro ariko hari n'igihe bajyamo kumanywa ni ikibazo twashyikirije inzego zidukuriye kugira ngo abo bantu turebe niki twabakorera yenda bagende babigishe igihe kinini cyangwa se bafatirwe n'ibindi bihano nk'uyu mwabonye ntago ari rimwe cyangwa si kabiri agera kuri ribu kubera iby'ibiti bya leta iby'ibiti by'abaturage tugerageza kumwigisha yemwe nta nubwo bigaragara ko abyiba kubera inzara nawe nk'uko wamubonye yivugira yabaga yahaza ahubwo ni yakamere muntu ntago ari ikibazo cy'ubujura tuvuga ngo kiri muri Kagangayire ahubwo ni uko harimo abo ngabo b'imico itari yagororoka tukirwana nabo kugira ngo tubagororore tubigishe ubona bagikomeye cyane cyane bavuga ngo ibi ni ibya leta natwe turi twashatse kumenya uko iki kibazo cyakemuka dore ko abaturage nabo bafite impungenge nshimi imana byinshi kuri inkuru n'imakuru yacu ku buryo burambuye ku isaha y'isaa tatu nimuze gucikwa reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali aho mu kagari ka Nyamugari ni mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo ubuyobozi bwasubije umuturage radio ndetse na matera byari byibwe n'umugore we ndetse akajya no kubicumbikisha Ndahiro Valence Papi arakomeza ni inkuru ku buryo burambuye umwana wanjye bakwama umwana wanjye bakwama mama ngo baramukuye amaze kubanya amaze igihe kingana iki kuva mu kwezi kwa 11 umwana biwacu kwa mama uyu baramuntanye mu mudugudu n'amafatari hari ku murenge ko bamufotoye umwana yamuntanye bayaze ku murenge ya muntanye mama ndamuhamagara ava mu cyara araza arambye atereka njyana umwana yo kwandaga murere nkuko nakoreza umwana afite ukwezi n'igice umwaka n'igice afite umwaka n'igice uyu mudamu uyu mudamu yanjye azana ibintu byanjye yarakurira ndahantu aho twabaga robot ni ikibazo cy'amakimbirane kiri hagati y'umugabo n'umugore aho uyu mugore ashinjwa kuba yasahuye ibintu by'umugabo mu nzu akava mu kagari ka Nyamabuye ibintu by'umugabo akabizana mu mudugudu wa Marembo mu kagari ka Nyamugari ho mu murenge wa Gatsata aho bavuga ko ibi bintu yarasahuye umugabo yaraje kubicumbikisha ku ndaye ubwo twahageraga twasanze amakimbirane yari hagati y'uyu mugabo n'umugore ngaho banigaguranye ndetse bakanarwana abaturage bagakiza bikananirana polisi yari yamaze kuhagera aba bose usibye ko bari barimo gutongana ariko ibyo kurwana byari byakemutse uyu mugabo twifurije kumenya imiterere y'iki kibazo yirinda kugira icyo dutangariza ariko ku ruhande rw'umugore we avuga ko amakimbirane bafitanye atari ay'ubu ndetse akaba yaranagerageje kubigaragariza ubuyobozi ngo ariko ubuyobozi yabo bw'umudugudu akagari ndetse n'umurenge ngo iki kibazo ntihagire icyo bagikoraho ngo akaba yari yafashe umwanzuro wo kumuhunga ngo mu rwego rwo kwirinda ko hazagira uwica undi hagati yabo ngiye ukuntu byagenze guhera ejo umugabo yaratashye yarabyutse mu gitondo aragenda ajya mu kabaraza yasinze ariko twari tumaze iminsi dufitanye ikibazo narakibwiye n'abayobozi abayobozi mbabwira ko umugabo yavuze ko atanshaka n'abayobozi bari baharavuga ko atanshaka ngo kugira azanyice nigendere aho kugira ngo azanyice ngo ni nigendere umugabo ndabimubwira tubyumvikana ko ngomba kwigendera abayobozi baravuga ati rero mugomba kugabana ibintu byo mu nzu kuko mwabishakanye abayobozi baraza ati mufite iki matera na mpuri n'ibindi bikoresho bike byo mu nzu arangije aravuga ati ngiye nta kintu na kimwe namuhakereka imyenda ye nanjye mbonye agiye ku kazi ibintu ndabifata kuko yaranze ko tubigabana kandi ejo yarankubise iryinyo rirajegajega yashaka kunkura amenyo ejo yaraje arankubita mfatiraho n'icyuma ejo yashaka kunyicira mu nzu njya no mu buyobozi bw'ibanze njya no ku muntu ukuri inkera gutabara banyohereza kuri ribu kuko bwari butangiye kwira sinajyayo ariko ikibazo cyanjye cyari kiri mu mudugudu kavuga ko wari umwibye se
Wewe warumwe ibyiki mumaranye imyaka 5 mubaho. Yanze ko tugabana n'abayobozi bahara gashaka ngo nyende n'imyenda gusa kandi ibintu twarabishakanye. Witwa nde? Nitwa Vumiriya Janine. Mu rugo ni hehe iwanya uvuka he? Icyangugu. Mu karere ka Rusizi. Nese uko gahunda dufite ari guma mu rugo. Wari werekeje icyangugu warugiye. Ngiye nari ngiye gucumbika aho kugira zanyiceje yamfatiye icyuma n'abaturanyi barabizi. Arajancira n'imyenda yose nta mwenda n'umwe mfite agashanga gumana ibintu n'imyenda y'icyubu se umuntu gusanga huri wenda nsanganya ibintu kandi namubwiye ngo tubi banarabyanga akaza kanciraho imyenda akankubita bene aka kagene baza n'abaturage babirebaga twarabanye ntabwo abubanye n'umuntu imyaka 5 narangiza kwambura ashaka kukubwira ngo ugende n'imyenda gusa kandi mwaranabyaranye imyenda yawe yaciwe araje arayica yose n'indi iri hariya ni yose niyange yaciye tuzamure abawenda badukurikiye babona imyenda yaciwe uko ingana n'ibindi biri hariya byinshi byose yari mizima baza n'abaturanye aka gakote ndabona ari akakwira byose byari bizima byose abiciriye hano dore n'ibindi biri hariya imyenda baciye nk'agaciro k'amafaranga angahe ifite nk'agaciro k'50,000 Icyifuzo cy'uyu mugore ngo ni uko bakabaye bagabanya imitungo ngo mu gihe babanye igihe kingana n'imyaka 5 bakaba bafite imitungo ibarirwa hagati y'amafaranga 80,000 by'amafaranga y'u Rwanda nitugabane ibintu nk'uko twabishakanye narabimusigiraga nawe akabigurisha nitugabane ibintu nk'uko abifite yankubise arenda kunyica njye nanjye ntabwo natuma bijyana wenyine kandi twarabishakanye bivuze ngo musanzwe ikibazo cy'amakimbirane mu muryango urimo gifite turagisanganywe kimaze n'igihe kinini n'ubu ngubu yashaka kunkura iryinyo riraje gaje garenda kuvamo afite agaciro nk'aka 80,000 niyo mutungo mufite umutungo wanyu wose ni 80,000 byo mu nzu ibintu byo mu gitwa dufite abaturage babonye ibi ndetse harimo n'abatari bashaka bavuga ko ibi bibahaye isomo rikomeye cyane ngo kubera yuko bishobora no kuzatuma abatarashaka abagabo kuri ubu bahitamo kwigumira iwabo aho kuzajya mu ngo zifite amakimbirane nk'ayo nanjye nubwo mbere mbabonye bitewe n'imiserere y'abagabo bari ahanze ahangaha ushatse wava nitonze ariko imiserere y'iki gihe ndabona itoroshye nanjye dusohotse mu nzu dusanga imiserere hano hanze bari kurwana natwe duhita tuza turareba barwanya nk'igihe kingana iki amaze umwanya bari kudirira ngo mbari mu nzu n'isaha yose uyu mugore yari yibye iki cyangwa yari asahuye iki mugabo njyewe nabonye matora ngo ntampure ngo yaririmo ariko ibindi se nabibonye nabonye matora yari iri hanze umugabo mbona ari gucagagura imyenda yiwe yose ngo niyo yamuguriye yaciye nk'ingana iki yeye nabonye nonese ko nabonaga ari guca amakote ngo niyo yamuguriye n'inkweto ibyo aribyo byose umuntu hagati y'umugore n'umugabo umwe yavuga ibyo ashaka n'undi akavuga ibyo ashaka ariko noneho niba umuyobozi ari hano hafi ngira ngo twamubaza hanyuma tukumva icyo abivugaho kuko bavuga ko yabibabwiye nanjye ndi kubyumva gutyo Mutwara Sibo yadutangarije ko aba bose baje kurwanira muri uyu mudugudu ngo badasanzwe babazi ariko nanone akagaya imyitwarire yaranze uyu mugabo ngo wafashe umwanzuro wo gufata imyenda y'umugore akayishwanyaguza batuye mu wundi mudugudu ariko nari mbashije kuvugana na mudugudu wabo ambwira ahubwo ko kino kibazo yari akizi bari bagerageje kwiyunga ariko kwiyunga byaranze uyu yari agiye gushakisha amaramuko asanga n'umugore aramwimuye amwimuriye kuri bagenzi be barimo hariya bagenzi be ni bande ubwo ni indaya ngenzi ze zibamo hariya hari indaya zibana zirimo hariya ikosa akoze ni uko yihaniye ariko nyine ririya ni ishavu ry'umuntu w'umugabo yananiwe kwikontorora ariko nibura nyine nk'ubuyobozi ugomba kumufasha nyine iki kibazo tukareba nyine ko cyahoshwa nyine ariko biriya bintu akoze nyine ntago ari byo yabashije kwihanira umukuru w'uyu mudugudu yaje kuhagera asanga n'ubusanzwe inzego z'umutekano ziri mu gukurikirana iby'iki kibazo afata umwanzuro wo guha uburenganzira uyu mugabo wizwi ku izina rya Bosco ko yakwinjira mu nzu z'izi ndaya akareba ko nta bindi by'ibikoresho byaba birimo ubundi amusaba kuzinga amatora yarizingiyemo na radiyo izwi nka ampuri ubundi ngo agahita asubira mu kagari kabo uyu mugore yakumva atanyuzwe akajya gutanga ikirego aho ikibazo cyabereye njye mugabo twatangiye gushwanisha arankubita iyo mushwanya se agomba kwikorera ibintu by'umugabo njye narambwiye ngo twumvikane ibintu tubigabane n'abayobozi bahararanga akambwira mu mpamvu none mwaje ahatari ubuyobozi byabaye ntahari ari aho nzira bikemuye bari batwaye imifariso y'abandi bayishubijeyo hari ikindi se murasaba icyo abaturage turasaba abaturage bo mu marembo ko bagomba kuba ari abo mu marembo bibaruje abandi bazana ntabwo tubakeneye kuko nibo bazana ibibazo nk'aba babizanye ntabwo tubazi
Nayo mpamvu ubonye ibintu tubishubije. Ubuyobozi bw'uyu mudugudu bwasabye abafite amazu akodeshwa kuba maso bakabarura indaya zihagaragara zikaba zashaka ahandi zakwerekezwa ngo mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'umutekano muke ngahanini giterwa n'izi ndaya. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papa. Tuvuye mu karere ka Gasabo reka twerekeze mu karere ka Kicukiro aho umuturage atabaza asaba kurenganurwa hagasubizwa ubutaka bwe nyuma yaho uwo yitukomeye ngo yaje kubaka mu mbuga ye n'ubuyobozi bwe bugatangaza ko iki kibazo bukiza ariko kandi bwananiwe kugikemura bukabohereza bose mu nkiko. Kevin Christian arakomeza. Haramutageze umugabo wava mu mubiri apfuye ari hano haruguru ntabwo twabona kwa munyuze. Haramutse yageze mu ngoro twite uhari yatandukanye urabona ko uko biri afite semitiro 50. Uzaba akiriho Daniel utuye mu mudugudu wa Sabaganga kagari ka Nyanza mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro avuga ko yanyazwe ubutaka bwe na Serge Kayigire Cyprien avuga ko yitabaje inzego zitandukanye kugeza ku munyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Gatenga Mugisha Emmanuel wasezeranije umuturage inshuro 16 ko azaza kumukemurira ikibazo ari kamasakaza guhera mu kirere. Uzaba akiriho Daniel tuye mu dudu wasabaganga akagari ka Nyanza umurenge wa Gatenga akagari ka Kicukiro umujyi wa Kigali. Cyano mfite nuko naningira ubutaka bwanjye kuba umutungo wanjye nkabakwa n'umushumije imbaraga bitewe nuko ari umupolisi amuhotera gutyo yaguze nabo naguze nabo ku nshuro ya kane ariko abo twaguze ba mbere ko ari batatu nta kibazo twagiranye nabo. Ikibazo dufitanye kugeza ubu ngubu nuko nyine nkihutiye bankora ku butaka nkamenye z'umudugudu izimbiha zikamba hafi ariko bitari uburyo ntabutanyuze byagenze bite witabaje inzego z'ubuyobozi. Baraje bambwiye bati weho inzu yawe iri kugwa mu kibanza cy'uyu mupolisi none yisenye umwe mura kuyisenya noneho mu butaka bwe ndabyakira nk'itegeko bituma nyivanaho kugira ngo abone ubutaka bwe ariko nkomeza kubwira ubuyobozi mbwira akagari. Akagari karambwira bati ugomba kujya mu rukiko. Njya ku murenge mbwira gitifu murenge arambwira ati nzazikiye niki mfite randevuze 11 kugeza uyu munsi ntabwo arangeraho nkibaza nti niya nsina ngufishe bwa rukoma mwadufashije nk'umuyobozi w'umurenge ukaza ukareba uburengere bwanjye cyane cyane mpaye agaciro kuko uwo muntu yahansanze atari twanaguze abo baguze nawe sinigeze n'ikibazo nabo mbere yuko nabanaga nabo ariko ni kuki njyewe we ajaga akimura ubutaka bw'imbago naguze n'abantu wagafata mu kwanjye ni kuki njyewe ubwo butaka butabwanjye bayobozi mwafashije. Ibyakozwe byatumye kugeza ubu atagifite awasohokera akaba yabwiye BTN TV ko intandaro yo kurenganywa gutya ari uko atumvikanye n'uwitwa Karangwa Sharire ku buriganya ngo yashakaga kumukoresha nawe akamwihimuraho nk'uko abisobanura. Nta kindi kintu dupfa ikihishe inyuma nuko hari umugabo witwaga Karangwa wifutiye ari we narindaga ubutaka bwitwa Nkunda Banyanga Eugenie. Ubutaka naburindaga none uza kuza kumbaza imbago ampa n'amafaranga 20 nzi neza kuko ari umuvandimwe wabo ariko nyuma amaze kumenyera ko yashaka kugira ngo baburane maze kumenya ko baburana nza kumenya n'impamvu biteye bituma menya ko n'umutungo wanjye ndi kubunyagwa kubera izo mpamvu kuko ari inshuti ye bwite uwo Karangwa Sharire. Ikibazo nanjye nifuza najya mu ndenganure nk'abantu b'abayobozi mudukuriye Rwanda rugufi tudafite imbaraga z'amafaranga muturenganure nk'abantu b'ababyeyi mutuye afite ubuzuberaho. Bamwe mu baturanye n'uyu musaza igihe kirekire nabo bemeza ko yahoze afite ubutaka bwisanzuye gusa ubu akaba atagifite imbuga akaba ariho bahera basaba ko yarenganurwa. Arahamuzehe kuko n'iriya nzu yari yubatse yuzuye barayisenya iyi ngiyi. Aha ngaha imbere hari imbuga nini twese twisanzuramo nuko muzehe mwamurenganura nk'abantu b'abayobozi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga Mugisha Emmanuel ku murongo wa telefone avugana na BTN TV yatangaje ko iki kibazo bacyakiriye bakagerageza kumvikanisha impande zombi bikananirana bakaza kwemeza ko aba baturage bombi bakwiriye kugana inkiko zikabafasha. Baragikemuye bananiranye kumvikana tubahereza mu rukiko.
Hirya no hino mu gihugu hakomeza kumvikana ibibazo by'abaturage bapfa ubutaka gusa bagashinja inzego z'ibanze kubigiramo uruhare kubwo kutegera abaturage ibibazo bitarakomera uretse ko batanirengagiza gushinja bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze kubigiramo uruhare biciye mu kwaka ruswa muri bene ibi bibazo ugasanga bikuruye amakimbirane atari ngombwa afata igikutara cyo bakayoza inzu yanjye kandi yaraje ahansanga atangiyewe wimutse inza aho yaje ahasanga njyewe uri guhuguzwa byanjye kubera gatuza kumenya abafite yitwaje icyo ari cyo nafa umuyobozi w'igihugu ko yamfasha nk'umuturanyi w'umusaza bakambera hafi cyane cyane kugira ngo nanjye muri cyandeganura kuko nta bushobozi mfite bundi ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali arakoze mugenzi wacu Kevin Christian nawe Minisiteri y'ubuzima mu gihugu cy'u Rwanda yarayitangaje ko abantu 14 bahitanywe n'icyorezo cya COVID-19 ibi byatumye umubare w'amaze guhitanywa n'iki cyorezo mu Rwanda ugera kuri 718 itangazo rya Minisante ryo kuri wa gatanu tariki ya 23 Nyakanga yerekanye ko abahitanywe na COVID-19 bagaragaye mu bice bitandukanye by'igihugu aho ryakomeje rigira riti twihanganishije imiryango y'abagore batandatu harimo ab'imyaka 88 na 83 b'Imuhanga 86 b'Imusanze 63 mu mujyi wa Kigali 59 wa Nyamagabe n'uwarafite imyaka 35 mu karere ka Rubavu ndetse n'abagabo 8 b'imyaka 101 94 64 58 51 44 n'uwa 41 bose bakaba bari batuye mu mujyi wa Kigali ndetse n'uw'imyaka 20 urusizi abo bose bakaba bitabye Imana Masa 28 kandi habonetse habanduye bashya 953 barimo habagera ku 176 mu karere ka Musanze Nyanza hakuye 70 mu gihe mu turere twa Ruhango Bugesera na Ngoma nta murwayi mushya wahagaragaye masa 28 abarwayi bashya batumye umubare wamaze kugaragaraho ubwandu kuva ku wa 14 werurwa umwaka ushize ugera ku 62,328 bakaba barakuye mu bipimo bigera kuri 1,956,000 n'ibipimo 8,860 bimaze gufatwa ubariyemo n'ibipimo bigera ku 17,095 byafashwe ku munsi w'ejo ku wa gatanu Majinga ya habamaze gukira icyorezo cya COVID-19 44,739 abariwemo n'abagera kuri 815 bakize mu masaha 24 n'abakirwaye bajya ku 16,871 harimo abagera kuri 71 baremye naho abagera ku 423 n'abantu 182 nibo bamaze gukingirwa icyorezo cya COVID-19 dukomeze twirinde tuzagitsinda nyuma y'aka karuhuko gato cyangwa se ikinanga turagaruka mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda Imvura idasanzwe yaguye mu murwa mukuru wa Philippines ariwe Manila aho yatumye abantu barenga 14,000 haba bose bamaze kuba bahungishwa nyuma y'uko ibice bimwe bigize uyu mujyi byarengewe n'amazi ha inzu zimwe na zimwe zarengewe burundu Leta ya Philippines yatangaje ko iri mu bikorwa by'ubutabazi nubwo hataramenyekana ibyangijwe n'imvura idasanzwe yaguye ikurikira umutingito wumvikanye mu burasirazuba bw'icyo gihugu cya Philippines Kibazo cy'imyuzure kimaze iminsi kizengereza ibihugu birimo Ubushinwa, Ubuhinde ndetse n'Uburengerazuba bw'Uburayi mu bihugu birimo Ubudage, Ubuholandi ndetse n'Ububiligi. Ku rundi ruhande kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo bahanganye n'ikibazo cy'inkongi y'umuriro, na mu minsi ishize Canada yarimo guhangana n'ikibazo cy'ubushyuhe budasanzwe bwageze kuri degre Celsius 47 mu bice bimwe na bimwe. Amahanga mu by'imihindagurikire y'ikirere bavuga ko mu gihe nta gikozwe mu kurwanya hiyangirika ry'ikirere ibibazo nk'ibi bishobora kuziyongera mu bice bitandukanye bigize isi Naho Ubushinwa bwashyiriyeho ibihano Abanyamerika ndetse n'imiryango ikomoka muri iki gihugu igikorwa cyafashwe nko kwihimura kuko Amerika nayo iherutse gufatira ibihano abayobozi b'Ubushinwa mu karere ka Hong Kong Ibihano bitasobanuye uko biteye haba bishyiriweho barimo wahoze ari umunyamabanga wa Amerika ushinzwe ubucuruzi ariwe Wilbur Ross ku butegetsi bwa Donald Trump. Uyu niwe washyizeho urutonde rw'ibigo n'inganda by'Abashinwa bitemewe gukorana na Amerika bidaha uburenganzira birimo ibigo by'itumanaho nka Huawei.
abandi ni Sophie Richardson umuyobozi wa Human Rights Watch ishami ryo mu Bushinwa muri Caroline, Bartolomeo umuyobozi wa komisiyo ishinzwe ubukungu n'umutekano hagati ya Amerika n'Ubushinwa, ndetse na Adam King uyobora umuryango utegamiye kuri Leta iharanira ubwisanzure na demokarasi ku isi, nabo bashyiriweho ibi bihano. Ibihano kandi bije mbere gato y'uruzinduko rw'umunyamabanga wungirije wa Amerika Wendy Sherman ateganya kugirira mu Bushinwa mu mpera z'iki cyumweru, rugamije kugarura mu murongo mwiza umubano w'ibi bihugu byombi. Ibihano bya Amerika ku bategetsi b'Ubushinwa muri Hong Kong byatewe n'uruhare Amerika ibashinja mu bibazo by'umutekano muke muri aka gace, ndetse yanaburiye abacuruzi b'Abanyamerika bahakorera kurya bari menge kuko bashobora kuhahurira n'amakuba. Mu rwego rwo guhangana n'imyigaragambyo y'abaharanira demokarasi muri Hong Kong, umwaka ushize Ubushinwa bwashyizeho itegeko rihana ibirimo gusuzugura inzego z'ubutegetsi ndetse no gukorana n'imitwe y'abanyamahanga, aho hamwe n'icyaha agomba guhabwa igihano cy'igifungo cya burundu. Ku munsi w'ejo ku wa gatanu, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubushinwa yatangaje ko ibihano bya Amerika byari bigamije mu buryo budasubirwaho konona ubucuruzi muri Hong Kong kandi ko bitubahirije amategeko n'amahame remezo agenga ubutwererane mpuzamahanga. Iki nicyo cyatumye ivuga ko nayo igomba gushyira ibihano ku Banyamerika ku giti cyabo ndetse n'imiryango ikomoka muri iki gihugu. Umunyamabanga ushinzwe itangazamakuru muri Perezidansi ya Amerika, Psaki, yabwiye abanyamakuru ko Amerika itigeze ihangayikishwa n'uko Ubushinwa bwihoreye. Ati ibihano ni ingero zavuba zerekana uko Ubushinwa bukandamiza abantu ku giti cyabo, ibigo n'imiryango ya sosiyete sivile nk'agasomborotso mu bya politiki. Umubano hagati y'Ubushinwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika warangiritse kuva ku butegetsi bwa Donald Trump, ahanini hashingiye ku kutavuga rumwe ku nkomoko ya COVID-19, uburenganzira bwa muntu ndetse n'ibyaha by'ikoranabuhanga, ariko kugeza n'ubu ibintu biracyameze nabi. Muri izi mpera z'icyumweru biteganyijwe ko Shema Loss azasura Ubushinwa mu ruzinduko rugamije kuzahura umubano hagati y'izi mpande zombi. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Pasiyo uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarakiye gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutse ko ku isaha ya 12 hari amakuru hari bagezweho, ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye. Ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Imana ikomeze ibarinde.